Nongeye kubasuhuza inshuti za Trezizuba aho muherereye hirya no hino mu gihugu, abari iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo n'amajyaruguru n'umujyi wa Kigali. Tubahaye ikaze rero, dutangiranywe n'indirimbo nziza cyane ngo Kigali uteye neza kandi niko ni nako bimeze koko. Ubu rero muri uyu mwanya noneho tugiye mu kiganiro umuryango uboneye, ikiganiro mutegurirwa na Trezizuba mukagezweho nanjye mucyo Alexandre. Nkuko rero tubimenyereye muri studio ntago mba ndi jyenyine, tuba turi kumwe n'abatumirwa tuba twatumiye kugira ngo tubashe kugenda tuganira. Reka tumuhereze ikaze abibwire nahaturutse. Uri umunyamideli. Okay, tuguhaye ikaze Prince. Kandi wiyumvemo ikaze, wumve ko ahari mu rugo turi mu kiganiro umuryango uboneye, kandi ikiganiro mutegurirwa na Televiziyo bamukagezweho nanjye mucyo Alexandre. Aha rero ntuze kwifata wenda n'undi mutumirwa naza kuhagera nawe, turi buze kumwegereza nawe aze tubane muri iki kiganiro. Uyu munsi rero dufite insanganyamatsiko igira iti: uko wabana n'abavandimwe bawe cyangwa wanyu banyu mu buryo bwose bugiye butandukanye. Ese koko imibanire yacu ya buri munsi ibiteye ite, ibimeze ite, mbega mu buzima busanzwe bwa buri munsi. Mbere rero turatanga ikiganiro nyirizina, niyegereje na Bwana Moses uri ku buhanga bw'ibyuma, amashusho meza muriho mukurikirana n'amajwi ayunguruye neza yumvikana neza, niwe ubigize mu ruhare. Bwana Moses rero tuguhaye ikaze muri iki kiganiro. Reka rero tujye imuzi y'ikiganiro, tutangire ikiganiro tukaba twegereza abakurikiye Televiziyo Izuba. Ese Prince, iyo bavuze umuryango uboneye kuri weho, ese waba ukiri single, uri married cyangwa uri ingaragu? Uri ingaragu. Aha, ni byiza cyane. Niyo mpamvu navuze nti kubana, uko wabana na bene wanyu cyangwa n'abavandimwe birajyana no mu buzima bwacu bwa buri munsi nk'abana noneho dusanzwe turi mu muryango. Ubwo turi buze kubonamo ba masenge, tubone ba nyokurume, tubone ba marume, tubone ba data wacu, tubone noneho n'abavandimwe nyirizina abo muva indi imwe mu buzima busanzwe. Ariko tutarahagera nanone, reka nkubaze, ese iyo bavuze umuryango uboneye, umuryango ni iki kuri weho Bwana Prince? Okay, umuryango nimufata nk'ikintu kinini. Umuryango ngiye kuvuga abawugize birazwi n'ababyeyi n'abavandimwe n'abanyamuryango bose muri rusange. Yego. Aho kuri njye umuryango ni nagita n'itsinda. N'itsinda? Ni nka group ariko ahanini ihujwe n'amaraso. Yego. Yitanaho nyine ifashanya byose. Bivuze ngo kuri weho umuryango ni wa muryango ushyize hamwe ufashanya mu bintu byose mu buzima busanzwe. Umuryango ushobora no kuba bashobora kuba amaraso yawe cyangwa bakaba n'ahandi ku ruhande. Bashobora no kutaba amaraso yawe, ariko akenshi iyo abantu mwahuje muri itsinda rifatana rikundana, ndahamya neza kuba muri umuryango. Yes, urakoze cyane. Noneho rero reka twinje neza noneho kuri insanganyamatsiko yacu: uko wabana na bene wanyu cyangwa uko wabana n'abavandimwe muri rusange. Turi buze kugenda turabonamo ibintu bigiye bitandukanye mu buryo bwose bugiye butandukanye. Turaza kugeraho noneho uko turi no mu kiganiro umuryango, tugeraho mubashakanye. Ese mubashakanye bwo bitwara bate, babana bate? Ibyo byose turi buze kugenda. Ariko noneho mu buzima bwacu bwa buri munsi nk'ayo umujene, ubona imibanire cyangwa uko wabana na bene wanyu cyangwa n'abavandimwe mu muryango, ubona byaca nka hehe Bwana Prince? Uko twabana. Yego, mu mibanire yanyu ya buri munsi. Mu mibanire yacu. Navuga ko mu muryango nyine ukuntu twabana, akenshi bice byose bica mu kumvikana. Yego, mama muri mu muryango muhujwe n'ayo maraso, ariko nabwo iyo hatabayeho ubwo bwumvikane ntabwo umuryango uba ugize. Icya mbere kibanza nge ikintu numva umuryango uhamye mwamaze guca, icya mbere mubanza kuzuzanya. Yego. Mukumvana nyine nk'abavandimwe cyangwa nk'abavandimwe n'ababyeyi muri rusange. Buriya wumvira bose, ntabwo wumvira abakuru gusa, ababyeyi wumvira n'abavandimwe. Yego. Ese navuga nte, se ukuri weho nka Prince, birakwiriye ko abavandimwe ushobora kubabona nk'abantu b'indangagaciro cyangwa bagaciro mu buzima bwe bwa buri munsi cyane? Aha, hanyuma iyo mumaze gushakana
mumaze gushakana nkamwe ubwanyu ubona ari iyihe ntandaro cyangwa introduction yabaho tumaze gushakana ubwo uravuga umuryango wanjye ku giti cyane utangiye ya ndabona wabona ute nk'ubu ngubu ushobora kubona umuryango wawe mu buzima busanzwe none ugasa nkaho ushatse ese ushobora kufata ute mu buzima bwawe bwa buri munsi yego umuryango wanje ndamutse nshatse kuko sindi bashaka yego niko njye mba byumva urumva umuryango wanje nawe okay nawe ufata neza cyambere nawe witaho nabumva buriyo mwese mutanga ibitekerezo umwe akagitanga n'undi akagitanga mukabihuriza hamwe byo kintu gikomeye so nabumva uko nshoboye nabafasha yaba mu bifatika yaba mu nama muki yego ntago nakwigira kwa kundi umugabo nyine bari yumva yamaze kugera iyacya nuko mwumva nuko umva umugore wanjye tukaba twageze niwe umugisha twabyaye abana tukabitaho tukabagira n'izo nama ziba fasha kuzamuka neza ese bwana prince kuri weho agaciro hagati y'umuryango wawe warerewemo wabayemo neza noneho no ku muntu mushakanye ubona ahantu washyira amaso cyane ari nka hehe buriya tuvuze gutyo ubundi cyane cyane kurumva uba watangiye umuryango wawe tujye kuvuga aho washyira amaso cyane wawushyira ku muryango wawe utangiye kuko uwo uba wara umuryango wawe waraturutsemo yego bose ubitaho urabakunda ariko nyine umuryango wawe waraturutsemo wawitaho uri ku ruhande yego ariko umuryango wawe niwe ushyiramo imbaraga kugira ngo nabo baza ubigishe rega nuko nabo nibagira iyabo bizagenda ntabwo yose yitaho ariko uwo wibandaho cyane ni umuryango wawe uwo wibandaho ni umuryango wawe ni umuryango nyine wawe utangiye wowe n'umugore wawe n'abana wawe asigaye ababyeyi ntubitererana cyangwa ubate hirya kuko n'uwo mugore wamushatse mwese murafatanya ndakeka iyo mwashakanye mukundana n'imiryango yanyu bikundana mubitaho ariko njyewe niwo nakwitaho cyane n'umuryango ntangiye wanjye nyine umuryango wawe utangiye none tware hano turi ku nsanganyamatsiko igira iti uko wabana na bene wanyu cyangwa n'abavandimwe mu buzima bwacu bwa buri munsi ese prince witaye kuri wa muryango nanone wungutse cyangwa mushyashya ese icyo gihe ubona ya mibanire iri hagati yawe na wa muntu wunduje itaba igiye kuba yahura n'imbogamizi buriya abantu mushakana muziranye kandi njye ndumva ibyo nta mbogamizi n'imwe yabamo ko nta kibi mwaba mugamije keretse uhengamiye hamwe ni icyo ushaka kuvuga ni iki prince urashatse wari umusore cyangwa wari umukobwa uri inkumi uri mu rugo ariko noneho habayeho ngombwa ko ushobora kuba wava wa muryango wari urimo mwari mubanye neza mbega mufitanye kwa kubahana wagiye umbwira kose ariko noneho urahavuye ugiye gushinga umuryango urugo rushya uravuze ati mu byo nayumvaje ati ikintu nakutaho cya mbere ni umuryango wanjye mushyashya naba ngiye kugira ese kwa gushakana kwanyu ntikwaba kugiye guteza inzitizi hagati ya mama wawe ya papa wawe y'abavandimwe ugasanga baruhijwe no kwakira ubwo buzima batari basanzwe barimo inzitizi njye ku bwanjye nubona inzitizi byatera kuko mbisobanuye impamvu na nzitizi njye numva byatera ni uko uwo muryango wundi naba ntangiye yego nabo ubwabo rega nabo iyo bakorera iyo bagutoza neza bagutoza gutangira uwawe ibyo bagutoje nawe ukabyapurika yego so ndumva nta kibazo babigiramo kuko naba ngiye kwita ku muryango wanjye nkuko nabo ubwabo bavuye ku babyeyi babo bagashingwa umuryango wabo akaba ari naho nakuye urwo rugero bose nabitaho uko bikwiye bose wabitaho ese kuri weho noneho wumva ugiye kubitaho muri bikwiriye kuri weho wamaze gushaka ese ubona umuntu wahereza wakira imbere mu buzima bwe bwa buri munsi eda kujya gufasha ninde muntu wabanza kugisha inama bwa mbere impamvu mbikubaza ni uko muracyari abasore kuko n'ingo tugenda tubona ziriho zigenda zigira ni abantu bakiri abajene usanga barwikozamo ugasanga hari ibyo atumvikanyeho n'umugore ugasanga umwe aciye hano undi aciye aha
ubwo icyo kibazo mbajije kimbajije nyine umbara nka ufite umuryango wawe. Yes, ubu noneho Prince ushatse umuryango. Yego. Yego. Umuntu nagisha inama. Mbere na mbere mbere yo kujya handi bakundi bavuga ngo abahungu ngo n'abanyina wenda nge okay nibuzeho nageze amahirwe ngira ababyeyi bankunda banyitaho bangiriza inama pe yego bashinja ariko uri iyo byageze ku muryango wawe ni ikindi kindi ikintu murabanza mukacyumvika nawe n'umugore wawe mukakiganiraho wenda mukiburiye igisubizo nubwo numva sinzi ko byaba byagenze ariko mubaye mukiburiye igisubizo wenda nibwo mwifashisha abo bakuru babagira inama ko baba barabiciyemo ariko mbere na mbere umuntu natekereza bwa mbere umuntu twamaze kugira inama ni bwite nyine uwo tubana mu rugo niwo mubana mu rugo kuko yaba ari nkande yaba ari umudamu wanjye yego niyo wagisha inama kugira ngo ubashe kuba wafasha famiye nafasha famiye oya ntabwo ibyo ngibyo njyewe ubwo njye mba mvuga bitewe n'uwo numva njye nakumva yes yaya nibyo turi narimo rwose nabyo tunarimo ese ni uwuhe muntu wumva ko ushobora kuba waba intandaro ya mbere kugira ngo ubashe kuba wagera aho umwishyikiraho byose rero byose birangirira mu biganiro byose birangirira mu biganiro nibyo dushaka kugira ngo nyine ubashe kuba wasobanura neza nyirizina twumve neza hari abakurikiye televiziyo izuba bategereje kuvuga ngo ese koko uriya mutumirwa arumva ari indi muntu wagishwa inama bwa mbere na mbere ngo ajye kugira ngo dufashe kugira ngo ufashe umuryango kuko yaba uwo nturukamo n'uwo yesi n'uwo ya ndumva rero ku bijyanye no gufasha n'ubundi rigiye washatse umugore wamwaje avanze byose niko mbyumva so rero niwe nagisha inama twabiganiraho ntabwo ari namugisha ok twajya inama ntabwo njye nayimugisha twajya inama reka nsabe abari ku buhanga bw'ibyuma bacisheho dufate akaruhuko gatoya ahasigaye twongeye tuze twinzike n'ikiganiro batura Rwanda nimucyo twese duhagurukire kurandura malariya muri mu byiciro binyuranye nk'abashoferi batwara amakamyo manini abakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka abamotari n'abanyonzi abafite ubumuga abakobwa bakora uburayi n'abanyakabyizi mumenye ko muri mu bantu bafite ibyago byinshi byo kurumwa n'umubu ukwirakwiza malariya nta n'umwe usigaye rero turakangurirwa twese gukurikiza ingamba zashyizweho zo kwirinda malariya zirimo kurara mu nzitiramibu ikoranye umuti gukinga amadirishya n'inzugi hakiri kare gusiba ibinogo birekamo amazi no gutema ibihuru bikikije ingo abaza gutera imiti irinda imibu mu nzu zacu kandi turasabwa kuborohereza mu kazi kabo mwe mukora mu masaha y'umugoroba murakangurirwa gukoresha ibikoresho bifite imibavu yirukana imibu biboneka mu mafarumasi ari hirya no hino mu gihugu mu gihe wumvise ufite umuriro ntuzuyaze kureba abajyanama b'ubuzima kurandura malariya bihera kuri njye ubu butumwa mubugejeho na soferwa ku bufatanye n'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC ku nkunga ya Global Fund muri ibi bihe by'ibiruhuko ku banyeshuri Didos yabazaniye Special Didos Boosting Your Talent iki ni igihe cyiza cyo kugaragaza impano z'agatangaza wibitseho muri Didos Boosting Your Talent ntucikwe kuko twabashyiriyeho ibihembo binyuranye birimo amafaranga menshi n'ibindi bishimishije Didos Boosting Your Talent turahari kandi twiyemeje guteza imbere impano zanyu umuterankunga mukuru ni Top Milk Didos Eat and Win abashu mwambwiraga ko urisho bakoresha iyo bapima ubushyuhe bw'umuntu urwaye ubu mu byo kunywa byose biri ku isoko igisubizo ni ji ya saneyo mu gakombe ji ya saneyo mu gakombe haba iy'umwembe ndetse n'iya pome zose ni amafaranga 300 gusa arakoze bona Mosesi ubanje kugira ngo tubanze dutumikire aba badutumye reka tugaruke muri studio rero nkuko narimaze kubabwira nti mukanya turi buze kongera kwakira undi mutumirwa kandi tunamubabarira mu mitima yacu kuko yadutengushye aje amasaha yagiye reka rero tumwakire kugira ngo atwibwire naho aturutse nzamuraka yego turutse Kicukiro aha hirya
Okay, tugwaye ikaze rero muri iki kiganiro umuryango uboneye. Twari twatangiye gyewe n'umuvandimwe ariko turi mu kiganiro umuryango uboneye. Aho dufite insanganyamatsiko igira iti uko wabana na bene wanyu. Ariko nyirizina noneho nka Alice yareka tubanze tukubaze umuryango uboneye kuri weho wumva ari nk'iki. Ese wewe waburi Maria di cyangwa urisingo? Urisingo. Wagiriye yareko yaza kwitambutsa. Ya nga umuryango ne kuri weho uhumva ari nk'iki Alicia? Umuryango ne kuri weho umuryango utari mu kimwe aho abarushinze cyangwa abashakanye bawumvikana bagatanga uburere bwiza kubo babyaye. Urakoze cyane. Hanyuma imibanire yo cyangwa uko wabana na bene wanyu mu buzima busanzwe ubwo turasangamo abavandimwe turasangamo ababyeyi turasangamo none naho uzashaka noneho kwa nyoko bukwe na so bukwe ese kuri weho ubona ari nk'iki cyangwa urabyumva ute weho ku mu Rwanda rwawe yeno kuntuza uko wabana na bene wanyu cyangwa n'abavandimwe mu buzima bwose bwa buri munsi Iyo wumvikana n'abantu nta makimbirane ukabasha kuba mwagira inama ukoresheje bakagusura icyo nicyo kisobanuro cy'umuryango n'ibindi n'imibanire myiza irambye kuri weho nka Alicia urakoze cyane reka rero umutumirwa wacu twajya mutumwakire yiyumvemo ikaze kandi murumva ko ubusobanuro hagenda atanga ku muryango uboneye ni insanganyamatsiko yacu igira iti uko wabana na bene wanyu mu muryango press yagiye abivuga cyane ariko noneho nyirizina aho twari tugeze noneho mu mibanire noneho uvuye noneho mu rugo washatse ukagera mu rugo umusore aragushatse Alicia urahageze ese kuri weho wumva iya mibanire warubanye n'abavandimwe bawe iyo ugeze hariya iyo mibanire yawe n'uwo musore muri uwo muryango wundi ubona ishobora idashobora kuba yazana ikibazo hagati yawe n'umuryango wawe n'abavandimwe wari urimo ntabwo byazana ikibazo keretse uwo nashakanye nawe yego abayatemera aho nkuruka aba yatemera ahonuruka yeha bishatse kuvuga iki yego hano nshaka kuvuga kutemera aho umuntu aturuka hari ukuntu ushaka na n'umuntu ariko atiyumva mu muryango wawe ibyo bikaba n'intandaro nyinshi kugira ngo zimwe mu ngo zinasenyuke kubera yuko ntabwo waba wumvikana imiryango irimo iraryama ariko njyewe ku ruhande rwanjye uwo twaba dushakanye aramutse aba yumvikana n'umuryango wanjye akanyemera uko ndi nabanje n'ibyanjye byose ndumva nta kabuza nta kintu byateza mu muryango nta kibazo cyateza muri ya mibanire yawe n'abavandimwe hari uko witaga kuri mama cyangwa papa urahageze noneho icyumweru cya mbere kirarangiye nonamo wajya ati se mama wiriwe ute umeze ute ese dadi wameze ute ese icyo gihe hagati aho ngaho icyo gihe ntuba umugabo yaragutwaye umutima na roho ukibagirwa abavandimwe ya mibanire wari ufitanye nawe ntabwo ari ugutwara umutima na roho kuko umubyeyi wawe nawe ababyumva uri kumva n'inshingano nshyashya nawe wafashe nawe ubwawe uri kumenya urugo rwawe urimo urita ku muryango urimo urategura nyine umuryango wawe w'ejo hazaza bivuga ngo nawe azabyumva kuko nawe arabise uko rwubakwa ese pe mwaba muri kumwe gute abivuze nka Alice ariko weho nka Prince noneho nanjye bwo gurambaza mbaye dushatse urashatse noneho nyirizina ese koko wa muryango ugiyemo ntuhamagaye mama ntuhamagaye papa ntuhamagaye na murumuna wawe uragiye wibereye kwa madamu ese icyo gihe ntabwo ya mibanire yanyu n'umuryango ntishobora kugira yego birumvikana byo ni bimwe nahereyeho mvuga ati iyo bagamiye hamwe ahandi birangirika ariko ndumva ubaye ngiye mu muryango ibyo ntabwo byabaho yego umugore wawe umwitaho umwitaho pe ariko nabwo nanyuzamo ababyeyi mukabavugisha ibibazo bafite mukanaganira n'abasura yewe muri kumwe yego ntabwo icyo kibazo cyabaga Alicia wumva ari nde muntu wa mbere wagisha inama mu buzima bwawe
maze kugera mu rugo rwawe wa mbere nagisha inama ni mama wanjye niyo muntu wa mbere nagisha inama ugasigwa wasize kuko nijambo ry'Imana ravuga ngo uzasiga so na nyoko ujye gusa usanga umugabo ubu wajya kugisha inama mama umugabo wamusize mu nzu mu buriri aho mwe muri kumwe nigisha inama impamvu mvuze ko ari mama wanjye atari uwo twashakanye buriya umubyeyi ni ikintu gikomeye cyane yego kuko niyo ugiye gufata inzira runaka ni nawe uguherekeza akakubwira ati icyo ugiye gukora kizakugeza ahangaha ngewe no kugira urwo rugo mu rushinge nuko umubyeyi aba yagushyigikiye rero bivuga ngo yanadutanze no kubigeramo we arabizi cyane kumugisha inama nk'umuntu wa mbere ndumva ari cyo kintu cyaba gikwiye kugira ngo twebwe navuga ngo ngendeye kuri generation turimo akenshi ari giye duhubukira ibintu ariko ababyeyi ni abantu baba barabiciyemo cyane babizi kandi bakabicamo mu gihe cyari nyacyo yego rero urikumva kuba namugisha inama ni ikintu cya mbere kiza kuko ashaka kumbwira ati wenda hari uko umugabo wanjye yababyumva ariko umubyeyi wanjye ashaka kumbwira ati rero mushaka kubigenza gutya bikagenza gutya yego hamanyuma nkaza kuganira n'uwi wanjye nkambwira ati ibintu bari kumbwira ko twabigenza gutya wowe urabyumva ute niyo mpamvu nkubwiye ngo nagisha inama mama Prince rero we ndumva ari nka debate igiye kuza Prince we yavuze ati jyewe nta wundi sinarenga mama sinamugisha inama na data ahubwo umuntu wa mbere mu buzima yaba ari madamu wanjye ese Prince ibyo Alicia avuze byaba ari byo cyangwa kuri weho urabyumva ute koko ukomeje wa mugambi we ko umugore wawe ari we wagisha inama bwa mbere arasobanuye impamvu none uri kubera ikiwumva ko umugore ari we watuma uva kuri mama ukava kuri papa cyangwa abakuru bawe babanje ukagisha inama umugore wawe nkuko rero bivuze kuko hari abantu badukurikiranye mu mwanya turaje dufungura umurongo wa telefone uraza kumva rero nkuko bivuze tangiye kuvuga umuryango uboneye yego kandi buriya wenda sinfite experience nyinshi ariko kurikije ibyo numva hari imiryango bashakana bakundanye nyuma bagashwana bagatandukana bitewe na ya miryango sibyo rero njye ikintu navuze sinavuze ko ntagisha ababyeyi inama ariko umuntu wa mbere mbere ikintu cyose tugiye gukora niba mutangiye umuryango bivuze ntabwo umuryango w'umugabo wenyine n'umugore n'umugabo so niba turi umuryango rero ngo tugomba kubanza tukajya inama iyo nama nkayo kugisha mwumva icyo ubyumva kuvuga rero twamara kuyijya tuba tutabyumvikanyeho nyuma nagisha nabo ngabo nkumva bose ubundi bose urabaganiriza yego bose ukabihuza nyine ko nawe gutekereza uri umuntu mukuru ariko njye kimbwira kujya inama ku kijyanye n'umuryango natangiye umuryango ntabwo nagisha umuntu inama nta umudamu wanjye atabizi Alicia nawe ndabona asa nk'uwemezamo gatoya noneho Alicia urabyumva impamvu abivuze nawe ese kuri weho nawe urumva ugihagaze kuri ya nshingano yawe yo ya mama ngiye ndacyayihagazeho cyane kuko natangiye mbivuga umubyeyi ni ikintu gikomeye cyane agatira ntikaboneke ni nyina akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu aha niho waba ugendeye yego kuko impamvu ni ingiye hari ukuntu yego umugabo birumvikana ko agakwiye kumugisha inama ariko ngiye ku ruhande rwanjye ndemeza yuko nagakwiye kugisha inama umubyeyi wanjye kubera ko hari ukuntu tuba twarashakanye twe twara nyine turarushinze ariko hari ukuntu tutajya tubasha kumvikana ku bintu yego igihe cyose rero kujya tujye duhara atari kumvikana ku bintu byajya biruta nkabanza nkabibwira umubyeyi nkabibwira abadukuriye abatubanjirije hanyuma batugira iyo nama tukabona kuyijyaho tukanayivugaho rumwe n'umuryango ngiye nkawe n'umuryango wanjye ukaza noneho nyuma ukareba umutware wawe mukabigana nkaho nyirizi naweho ari inama uri umugisha kandi wayivanye ibitekerezo wayivanye hanze ibitekerezo nabivanye hanze arakoze cyane Alicia noneho kubisobanuro bagiye baduherezawe na Prince noneho reka tugaruke nyirizina muri abastari sibyo
mugaragaza imideri sibyo ese noneho kandi public yanyu ya buri munsi ni imiryango ibareba of course icyonze cyo si imiryango yabiza ese iyo muje nkuku noneho mukaba muragiye muhuye niyo miryango itandukanye nizihe nzitizi muhura nazo iyo muri kakazi kanyu ka buri munsi yego hagati y'imiryango kubabyeyi yariyo mpamvu dufite insanganyamatsiko igira iti uko wabana na bene wanyu cyangwa uko wabana n'ababyeyi bawe uko wabana mbega uko bakubona ese mu buzima busanzwe noneho nizihe nzitizi muhura mu mibanire y'ababyeyi bitewe n'akazi mukora vusi mwihereyeho ibintu by'imideri mu Rwanda urabona ntabwo biragera kuri revo yo hejuru ubona bose bisobanukira cyane cyane nk'ababyeyi uburanye ndivugaho njya kubitangira babanje kutabyumva neza nyine ko mbasobanurije ariko buriya iyo ababyeyi bawe bakuze buriya umubyeyi wawe bakuze abakuze pe so ibyo byose mugiye gutangira niba ugiye mu mideri icyambere kiba cyiza iyo wasobanuye umubyeyi wawe neza ukuntu ibintu bimeze utamubeshye kuko abantu akenshi bimbogamizi pe sinakubeshya ngo ntabwo bibe akenshi bimbogamizi kuko baba bumva ugiye mu mideri kumurika imideri dore kabone ko muri ino minsi noneho ubungubu usanga bavuga ngo abanyamideri ibintu byafashe ngo n'abatinganyi ugasanga baragenda babifata uko bitari nicyo nayongeye yego umubyeyi wese wenda keretse hari ababyeyi baba bari sivirize abatari sivirize birenze ariko uwo ari we wese ubanze kubibwira avuga ati none wenda ku mukobwa bipfa kumvikana ariko umuhungu batangira bavuga ati agiye nawe kwangirika agiye kuba ayo mapede agiye gukora iki ariko buriya umuntu ushobora n'ibyo byose ushobora kubigutanagiye mu mideri so umubyeyi wawe iyo mwicaye ukamubwira nk'ubu nanjye ngiye nivuzeho narabicaje ndabaganiriza ndababwira ati rero ibi bintu ni impano niyumvamo ni ibintu nakoze kuva high school kandi nyine mbere uko bimeze profit bivamo aho binyura nyine mbere ko inzira yose asigayeho ndabareka bafate umwanzuro bitewe n'uko banzi n'ukuntu nyine bamfata uko basanzwe banzi kuko rero niba ibintu bigiye mubikunze bikore neza nta kintu kitakuviramo umugisha urakoze cyane arisi yakuriweho n'izihe nzitizi wahuye nazo nzitizi ntabwo zijya zibura gusa ikintu navugaho ntabwo ndi bujye kure y'ibyo Prince yari amaze kuvuga yego kuko hari ababyeyi bose ntabwo ariko bumva ibintu kimwe ntabwo ariko babona ibintu kimwe yego hari ibingibi tugiye muri iyi industry y'imideri hari ukuntu umubyeyi ahita avuga ati umwana wanjye agiye kuraruka kumurika imideri ejo nzamubona hano yambaye gutya noneho cyane cyane ku mukobwa nubwo yavuze ngo ku mukobwa ngo nta kintu biba bitwaye gusa impande zombi zose zihura n'icyo kibazo umubyeyi akaba yumva yuko kuba ugiye muri ibyo ngibyo ugiye mu burara ejo bundi uzagira noneho cyane cyane ku mukobwa avuga ati ugiye guhura n'abantu benshi muri iyi minsi asigaye babyita ngo abasiponsa yego ugiye guhura n'abantu benshi ibintu nyine akumva yuko kuba ugiye muri ibyo bintu ikikujyanye ubwo buranga bwawe cyangwa n'iyo mideli uri kugaragaza urumva ugiye gukurura abagabo niko nabivuga kugira ngo nyine urabizi abakobwa muri iyi minsi bakenera byinshi cyane kandi ntabwo ariko byose babasha kubyiha yego ahita avuga ati rero umwana wanjye ararutse ibi bintu ntabwo yagakwiye kuba bigiyemo njyewe cyane cyane ko ababyeyi benshi bumva yuko umwana baba bashaka ko umwana aba ari umuganga aba ari ibintu nk'ibyo ngibyo kandi nyamara hari impano ziba zirimo zirapfukirana urakoze cyane inshuti za televiziyo izuba rero nk'uko muri mu byumva murumva ko abatumirwa bacu bariho bagenda badufasha mu buryo bugiye butandukanye kugira ngo tubashe gusobanukirwa iyi kwa kubana cyangwa uko wabana na bene wanyu cyangwa uko wabana mwabana nka famiye cyangwa uko mwabana nk'ababyeyi n'abana muri rusange niyo mpamvu twari twavuze ngo uko wabana na bene wanyu dukira muri rusange haba uri umusore haba uri umukobwa iyo ushatse uba ugiye mu wundi muryango kugira ngo noneho ya mibanire yawe yari iri mu muryango wawe wongere ujye kuyifashisha cyangwa wifatanyije n'abandi usanze reka rero nsabe abari ku buhanga bw'ibyuma bafungura umurongo wa telefone kugira ngo muhamagare mutange ibitekerezo byanyu twumve uko bimeze telefone muhamagara ni 0794 30 54 1 niyo muri buze guhamagara mugatanga ubutumwa bwanyu mukanatanga mukanandika no kuri WhatsApp
ibyo byose turi buze kubikora telefone bayifungure ni 0794 3054 1. Ese koko uko wabana na bene wanyu mu muryango wanyu bimeze bite? Ese ibyo Prince yavuze niko kuri? Ese Izuba TV allo? Izuba TV allo? Okay. Reka nsabe bantu mukurikiye televiziyo Izuba, nimba ugiye guhamagara gabanya volume ya televiziyo yawe kugira ngo tubashe kumvikana, kuko uhamagaye kugira ngo wiyumve ntabwo bishoboka muri studio hano twe tuba twarangiye. Telefone nimba ariko yakira nayo. Izuba TV allo? Yes, mwaramutse mwiriwe? Mwaramutse. Eh, witwa nde, uherereye he? Yego, uherereye mu Bugesera. Aha. Aho uyu munsi rero turi kumwe n'abatumirwa na abastari na abantu b'abanyamideli, ariko noneho twagiye mu uko wabana na bene wanyu mu muryango. Ese asumuta kuri weho ubona koko ibyo baba bavuze niko kuri? Ese weho waba ubyumvute? Halo? Mbega muri macya bivuze ko aso yego mbega asumuta waba uri kumwe na Prince Alice yawe ntago muri kumwe? Uri kumwe na Prince Alice yawe ntago muri kumwe? Yagiye yamukupa kugira ngo tubashe aze kongera kubera ko ntabwo tuba twumvikana neza. Ariko icyo numvise cyo nuko avuze ngo buriya ugiye kugisha inama bwa mbere nuko wabanza ugahera kuwo muri kumwe bwa mbere, urumva ati niho byaba ari byo gisubizo nyacyo cy'ukuri. Ese koko Alicia, reka nze kuri weho, kumvise ko asumuta we aremeza ko byanze bikunze bibaye byiza ko wahera ku muntu muba muri kumwe, ese kuri wewe koko urumva ko uwo muryango ugiye kubakira kuko mama ariwe wakugiriye inama cyangwa papa cyangwa bavandimwe, icyo gihe uwo muryango ushobora kuba watera intambwe ingana iki? Umugabo ntashobora kuba ko wamusuzuguye? Biterwa n'uko ubanye n'umuntu wawe. Kuba wagisha inama ababyeyi ndatekereza atari ikintu cyatuma umuryango udatera imbere. Kuko ni cya kindi twavuze ngo ni gute ubanye n'umuryango nyuma y'uko ushatse, ni gute ubanye na bene wanyu. Bivuga ngo niba nateye intambwe nkabasha kuba nagisha inama mu rugo, nkabasha kuba nasubira aho navuye ku muryango wanjye nkabagisha inama, umugabo wanjye azumva yuko kuba narageze mu rugo ntanatereranye umuryango, ndacyakomeza kubana n'umuryango wanjye, nago nafashe ibintu byose ngo mbiharire umugabo. Mbega muri macya ni ukuvuga ko weho icyo ugisigasira ni ukuvuga ngo wa mubano wanjye nabanye na mama na papa n'abavandimwe ukomeze. Hari icyo wavuga? Njyewe n'ubundi icyo mvuga ni cya kindi. Weho ni umugore na umugore wanjye rwose ibyo byose ntabwo nta kintu na kimwe nakwisha. Uwo mubyeyi wawe abo babyeyi bawe rega nabo buriya baba bakuzi kuvuga ko nibyo natoje kuko nabo batangiye iwabo ari uko nguko. So njyewe ndacyagikomeyeho ikintu cyose nakora niba niswe ko natangiye umuryango yego natangiye umuryango wanjye. So
bo namugisha inama umudamu wanjye tukabyumvikanaho yaba nk'uko babivuze tubaye turi wa muryango wenda habayeho nk'ibyo tukaba wa muryango utumvikana kuntu kandi nabwo ndahamya neza ko ntabwo wabukira umuryango uboneye mu bayo mutumvikana so njye nabwo umugore wanjye namugisha inama pe ababyeyi banjye nabo simvuze ko nabatereranye oya ntabwo nabatereranye ndacyabakunda ariko mbere y'ibintu byose iyo watangiye umuryango nyine numva umugore wawe uri gushyira imbere ababyeyi nabo buriya nabo ni baba barabinyuzemo nabo ubitaho yego mubitanaho na kuko muri umuryango ariko umugore aza mbere hari umuntu warubaje ngo prince waba warize hehe waba warize high school yego narahize warahize ngo ujye wibuka ko ngo icyambere cyakuranga ngo urwara urukundo niko wari umeze okay ubwo arabyumvise no muvandimwe arabyumvise ubwo nawe wenda ubwo rukundo barukubonyemo undi we ararushuhuje gusa aravuze ati muraho ndumva nta kikintu narenzaho so ubwo rero ikintu navuga ni iki telefone nibahamagara ni 0794 30 54 1 niyo muri buze guhamagara ahasigaye mugatanga ibitekerezo byanyu tukabyakira no kuri WhatsApp murandika ubutumwa bugufiya tubusome none Alicia weho kuri weho n'umugabo wawe cyangwa na sheri wawe mugufiyansanya urufiyanswa ese ni uwuhe muntu wabanza kubwira ijambo rya mbere umusore cyangwa umugabo wawe ariwe sheri yaba yakubwiye umusore umukunzi wawe yaba yarakubwiye rya mbere aha reka tuze kwa prince play ni ijambo umuntu ushobora kuba wabwira ninde umuntu nabwira bigeze aho ngaho umuntu wa mbere nabwira icyo kiba kurumva ni ikintu gikomeye kuri njye n'ababyeyi banjye n'ababyeyi bawe aha kuki wabuhisemo ababyeyi bawe utabanje na mukuru cyangwa ukabanza nyogosenge cyangwa ukabanza nyoko wanyu nuko nibo bajyanama bakuru kuri njye nibo bantu ba mbere ibyo nkore byose nibo mbanza kugisha inama ntabwo navuga mukuru wanjye okay tunarenzaho njye nta mukuru wanjye mfite cyangwa ariko abaye kuba ariho abaye nariho ahari nyine na priority ya mbere n'ababyeyi buriya n'ababyeyi okay hanyuma n'ubu we ntabwo uramenya uwo babanza kubwira ko hari umufiyanse hari fiyanse kandi yakubwiye ijambo ryiza rya gusesekaye ku mutima birumvikana ntabwo najya kuri ya prince n'ababyeyi n'ababyeyi ese prince harya mwamuvukana oya kuvukana ntabwo tuvukana mu nda ntabwo tuvukana mu nda yewe inzobe yanyu yankanze kuvukana kuri adamu na eva kuri adamu na eva okay yewe ubwo nari nteze mvuga ntaza kwibabaza uko bigenda kose nari nzi ko muri impanga murakoze cyane inshuti za televiziyo uba rero nk'uko muri mu byumva iki kiganiro ni ikiganiro umuryango uboneye aho dufite insanganyamatsiko igira iti uko wabana na bene wanyu ese mwebwe aho muherereye murabyumva mute ese koko kubana kugisha inama byahera ku mugore wawe ese byahera ku mugabo wawe ese cyangwa watambuka ukabanza kubibwira ababyeyi bawe kugira ngo aribo baguhereza inama nyayo ariko nimba nta ku murongo nta telefone reka dukomeze ikiganiro ese ubona ababyeyi umubyeyi ntashobora kugorwa cyangwa no gutinda kwakira gushaka kwawe nk'uko wari usanzwe umwitaho mu buzima bwawe bwa buri munsi ariko noneho bugasa nkaho asa nk'utunguwe mu buzima bwa buri munsi ede abuze uwatuma amazi abuze uwatuma udukwi abuze ese icyo gihe ubwo buzima ashobora kubwakira mu gihe kingana gite nkawe aho uri waba wifata ute uzi ko nta wundi muntu wamugeraho kandi urahavuye mu rugo ukaba waragiye wibereye Nyamirambo waravuye Kicukiro ni ibintu biba bigoye ariko nyine ntibiba bikwiye kubaho kuko niba mvuye
umubyeyi wanjye birumvikana ko nubundi nibi nazi neza yuko isaha n'isaha nzava mu rugo nanjye nkajya mu rwanjye nibi nakwiye kwakira birumvikana kuba wata ntago tuba dutanye nuko mba mugiye kure ho gatonya ariko nanone kandi ugiye kwihugira aho wewe ubwawe biragorana cyane biragorana cyane ariko ababyeyi barabyakira aha reka nkiraho Alicia kuri weho wabyakira mu gihe kina gite kuri nge mama biragize biranze binyine ukabyumva muhamagara ukumva mwana wanjye rega n'ukuri pe byaranze ese kuri weho wabyakira mu gihe kina gite iyo tekereje uri kumwe n'umugabo wawe nta kibazo bifitiye ariko noneho mu buzima bwe bwa buri munsi ibyo bintu byangora gusa nuko nayo kubwira byakira ariko nyine iyo bimaze kuba byinshi cyane bikarengera ni hahandi usanga uri mu rugo utarurimo bigatuma na rwa rugo rutabasha kubakwa neza nk'uko ukaba urarurangije uko bigenda Prince kuri weho ugomba byabimeze bite njyewe rwose weho umugore wawe ni uwo nguwo pe ariko nyine umubyeyi wenda umubyeyi pe numvishe mbere muri ubwo buzima arababaye kuzicya mbaye mfite ubushobozi mbaye nanabufite nabushaka kuko ariko kuzumi yego mbaye ntafite n'ubwo bushobozi bwo kumwitaho wenda ari kure nabushaka kuko nshoboye kose ari ku mubyeyi wanjye akitabwa byambabaza pe na cyane kuko ababyeyi banjye ndabakunda byambabaza ariko nabwo ntabwo byatuma usenya umuryango ngo nuko uwo wasize ameze gutyo ko nabo ndabizi neza ndabihamya neza ko ari cyo banyifuzaho bakwifuza kugira ngo ruhamwe yego ubibagirwe oya ntago aho ngaho nyumvishe nabi ntago nabibagirwe sinakora n'iryo kose sinzi igihe nanarikora ariko nyine icyo navuze ngewe none se umugore nimba yagusasiye yaguteguriye amazi ukajya muri dushu ukakaraba agategura ifunguro dore ko uba warihashye hasigaye ukaryama ku gitanda cyiza ukava mu ikibazo waba ufite ni nk'ikihe presi ibyo byose niyo yakora ibiki kajane ntabwo byanyibagize umubyeyi wanjye kuko buriya nukora ikintu aho wagera hose ukibagirwa aho waturutse ni ikibazo gikomeye ibyo byose yabinkorera namukunda birenze pe ariko nabwo ntabwo ibyo byakuraho ngo urukundo mukunde rwavanaho rw'umubyeyi wanjye oya bose nabakunda kandi siko bose bakwishima Prince reka nongeye nkugarukeho kuri uriya muvandimwe wavuze muri high school wari ufite urukundo ruri hejuru rwakuranze ese urwo rukundo kuri weho rwari urukundo rushingiye kuki icyo gihe ndibaza wari umwana ese rwari rwarukundo rwerekeza hehe umuntu mwaba mwari muri kumwe mukuru urwo rukundo mwamukiri kumwe tugiye kubona ibyo bya high school ibintu byose ubumukunda ntabwo ari ukuvuga ngo girlfriend ibyo byose wenda byigeze kubaho sinababeshye ntabwo umuntu avuga ngo asoje high school keretse ubaye uri wa mu gipadiri ariko nyine ntabwo ngewe ibyo ngibyo bivuga nibyo nari ngamije ko ngewe nizera ko uri gukunda umuntu utarapanga gushaka sinzi okay urakoze cyane hari ntiyivuze izina ariko hari umuvandi arivuze yitwa Pendo aravuze ngo mbarize uwo mukobwa nimba ari umumetisi yego ndi umumetisi uri umumetisi so ubwo arashubijwe Pendo urumva ko Alicia ni umumetisi ndibaza wabashubijwe ubwo ugiye kutubaza ngo umumetisi uvuga ikinyarwanda ni umunyarwandakazi kandi ukunda igihugu cye mu buzima bwiwe bwose bwa buri munsi kuko iminsi mubonye ni iminsi itari mike kandi nanone itari myinshi siko bimeze ariko ni umuntu ukunda igihugu mu buzima bwiwe bwose ni nayo mpamvu wumva avuga ururimi rw'ikinyarwanda reka dukomeze izuba TV hano mwiriwe witwa nde uherereye witwa Morale yego
inyunganizi yawe ku muryango uboneye aho dufite insanganyamatsiko igira iti uko wabana na bene wanyu. Ngo none muvandi ese icyo gihe ntago ya mibanire yawe mu muryango uko warusanzwe ubanyeho nabo icyo gihe iyo utaberetse ko muri kumwe icyo gihe ntago ya mibanire yawe n'abavandimwe ibigiye kurangira yego yego Yego. Yego. Aha. Hanyuma ndumva waba uri umugabo wubatse. Okay, none papa. Ni nuwuhe muntu wumva ko mu buzima bwawe kugira ngo umubano w'umuryango wawe we gusenyuka niki wakora kugira ngo gifashe iwanyu kinafashe n'umugore wawe n'abana bawe yego Diego. Okay, urakoze cyane. Uri ku ruhande rwa pense. Urakoze cyane. Ni urakoze umuvandimwe uherereye muri Kayonza hari ndi undi muntu hano uvuze ngo yego mumeze mute izuba TV turabakunda suhuriza uwo mujene prince baragushuhuje uyu nawe aragira ati ni uwera ndi Nyagatare kuba mbayeho nababyeyi banje rero izuba TV hano yes mwaramutse mwiriwe witwa nde uherereye hehe Etienne uherereye hehe Igasanze Ego Igasanze yandi kumwe na Pete n'umuntu w'umusaza ariko na Alicia nawe n'umukobwa mwiza kandi we yavuze nkamwe uko abyumva kandi ngakabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu muvandi aha niyo mpamvu nawe rero nawe yavuga ati nagisha mama kuko hari ibyo nshobora kubona nkabona ntibigenda neza ariko aho kugira ngo mbibwire umugabo mbere yuko byibura mbyibonamo nanjye nabanza nkagisha mama inama ndumva nawe ataba yakoze nabi Mu by'ukuri tubanye neza mu buryo bukomeye cyane
umve nyakugira inka nabana nta guciye mu ijambo hano hari umudamu witwa Uwera aherereye Nyagatare aravuze ngo kubabayeho nababyeyi be ngo nawe akunda ababyeyi cyane mubo yagisha inama bari kwisonga Okay. Ahubwo ari se yareka mukore mu ntoki mu mwanya wawe. Mukaze mu ntoki. Yego. Ande mama. Yego. Niwe mfite nyina na data w'ukoni. Urumva ni mama kudufitanye. Ni na mama umugore wawe. Yego. Ariko mose. Bakunda. Mose ukunda ibyo yego. Okay. Uko ni mama yego mama. Wenda yewe mama wanje icyo mufasha. Ntabwo mufasha mu muhe ijyanye muri. Ariko nyine ko gikino kugira mu gatsindo kundo. Ya urakoze muvandu urakoze urakoze cyane urakoze cyane ku nama nziza n'ubuhamya uduhaye reka dukomeze ikiganiro murumva ko abantu benshi bagiye batandukanye ariko urumva ko n'uyu muvandimwe agarutse ku ruhande rw'ababyeyi ati mu bantu nagisha inama bwa mbere n'ababyeyi ababyeyi nibo fondasiyo y'ubuzima bwanjye hari uri Nyagatare Uwera nawe yavuze ati ababyeyi kwa ndiho mbikesha ababyeyi kandi ababyeyi banjye mbakunda kubi none ariko telefone niboneka turayifata mu minota dusigaranye nayo twumve ibitekerezo byiwe ari hatanga kugira ngo dukomeze ariko noneho tugana ku musozo kuko Izuba TV hano yes mwiriwe witwa nde uherereye he muka mu karere ka Rutsiro inyunganizi yawe kuri iki kiganiro umuryango uboneye aho dufite insanganyamatsiko uko wabana na bene wanyu weho urabyumva ute cyangwa aho wahera ni hehe mu kugisha inama uri mu muryango cyangwa kwa sobukwe na nyokobukwe uravuze wahera kuwa muri kumwe okay ukamugisha inama kugira ngo umuryango ugende neza urakoze cyane nabandi nimba hari nabandi bahamagara mu minota mike yadusigaranye nkinga nk'itanu ugusha kundi ukavuga ati ni ababyeyi cyangwa ni ukugisha inama umugore wanjye cyangwa umugabo wanjye nabari ku ari ku murongo turamwakira nta kibazo reka dukomeze tugana ku musozo ese mu buzima bwacu bwa buri munsi noneho twabonye ko abantu ba mbere Izuba TV hano yes hello yes turakumva mwaramutse mwiriwe witwa nde uherereye hehe ni ku Zuba TV turi mu kiganiro umuryango uboneye witwa nde uherereye he yego Toneste uherereye hehe yego Toneste twakumvise ese wagisha nde inama wagisha papa ababyeyi cyangwa wagisha umugore wawe yego
ababyeyi bawe nibo bambere Yego nyarutsa dusigaje umunota umwe Yego Turiho ndo ndakumva inshuti itoneste ese wagisha wumva kuri weho wagisha inama umugore wawe cyangwa ababyeyi urakoze cyane nimba harundi ku murongo naye turamwakira kugira ngo tugere ku musozo nyaboneka wa iminota irira tujyana nimba uhamagaye gusha ku ntego uvuga ati nagisha umugore wanjye turi kumwe cyangwa umugabo wanjye turi kumwe mbere yuko njya kubabyeyi cyangwa nababyeyi reka tugana ku izo ati bwano yes yego yego wahera ku babyeyi urakoze cyane nimba hari na yindi telefone nayo turayakira nta kibazo ko ntago tubuze kugenda tumvise ibitekerezo byabo hari kibazo ariko noneho tugana ku musozo reka mpere kwa Prince telefone niza turayakira ese Prince niki ubona cyakorwa mu buzima bwacu bwa buri munsi kugira ngo ari umuryango ubeho neza utekanye Izuba TV allo? Ikibazo ni cyo ngicyo ugura cyisubiza. Izuba TV allo? Yes. Witwa nde uherereye hehe? Allo? Izuba TV allo? Yego Alexi uherereye hehe? Uherereye hehe? Bakuvane kuri ku murongo wa telefone nyaboneka nimba uhamagaye banza ugabanye volume ya televiziyo yawe kugira ngo tubashe kumvikana kuko yihamagaye ugategeza ko wiyumva nawe ntabwo twakumvikana ntabwo utegeza kugira ngo televiziyo iba ariyo ikuvugisha nimba uhamagaye rero ujye ugabanya volume ni kuri icyo kibazo nari nkubajije ese ubona ari iki cyabaho kugira ngo habeho umuryango utekanye kandi unabanye mu mahoro mu buzima bwacu bwa buri munsi nk'umusore Allo? Turakumva izuba TV allo. Witwa nde uherereye hehe? Amakuru. Ni meza. Witwa nde uherereye hehe? Ndi Nyamiramba, nshaka kwizeza. Yego. Ese navuga na tewe? Yego. Nyamiramba. Yego nakumvise ko ari Nyamiramba uherereye. Ese wagisha nama nde? Yego. Yewe. Ndabwira baba bakuvuga. Hari bantu barakubwira umugabo. Yego. Yego. Urakoze cyane. Urakoze cyane mama. So telefone rero bazifunge kuko amasaha aratujyanye nshimire buri muntu wese wagize uruhare n'icyaka ryo kugira ngo ahamagare kugira ngo ikiganiro muryango uboneye kigende neza Prince nari nkubaje ubwo wasubiza kugira ngo tubashe kugira ku misozo nakoze njyewe icyo numva aba twakora kugira ngo umuryango ubeho neza nyine uboneye nk'insanganyamatsiko yacu cya mbere ni uko abagabo nyine ngo bivuga turivuga twaba umuryango wumvikana ujyanye inama atarivuga ati uri umugabo uri umutware mu rugo ibintu byose urabizi nyine ibintu byose ni wowe so njye numva twagiye cyatuma umuryango uba umuryango nyine mwiza umuryango uboneye nuko twakumvana impande zose tukabifata akanya twishyura tukaganira tukumva ibibazo bihari nibyo byose bari tukabihuza tukabiganiraho nyine ya nta n'umwe uhejwe tudakora ibintu ku ruhande kandi uzi ko ufite uwo muryango wawe yego murakoze cyane Alicia turugana ku musozo kuri weho niki wakora kugira ngo habeho umuryango utekanye mu buzima bwacu bwa buri munsi haba ari aho ugiye gushaka haba ari naho uvuka ku babyeyi kugira ngo hatazazamo inzitizi cya
mbere burya ni uguca bugufi ego aho ugiye ukubaha nk'ibyo baratojwe ikindi ukamenya nyine kujya inama no kuganira yego ukaba n'umuntu utega amatwi kumva icyo ni cyo kintu cya mbere kiba gikenewe iyo uganiriye n'umuntu hari ibyo bari kwibwira ariko buryo muganiriye hari ikindi yunguka ku byo yatekereza gubwe ibyiza rero ntagiha abaho ibiganiro hagati yabubatse bakaganira ku kintu byaba ngombwa wenda ko batari no kukibonera igisubizo bakamanuka bakajya mu muryango ibintu bakabikemura ha mu muryango ukareba ko atabamo amahoro kandi ukabamuryango ugatera imbere cyane urakoze murakoze cyane niki kindi mushobora kuba mwabwira abo mukorana agence mwamurimo kugira ngo tugane isagonda nka rifi wayibwira iki kwa pense aha muba modo mugera n'icyo wavuga ya ngo ndabwira rifi yose ikintu cya mbere navuga ndabakunda yego ndabakunda cyane kandi nanaboneyeho kanya gato mu mahe mbwira n'abadukurikiye abwira ko rwose mudushyigikire dufite show dufite ikirori abazabasha kuboneka dufite mu kwa cumi n'abantu kwa cumi tariki 26 mbega imiryango izi yego imiryango yose imiryango ize twishime dusabane tubereke uburyo urakoze cyane urakoze cyane hanyu Alicia nawe urakoze cyane ikintu navuga kuri rifi ni umuryango ushyigikirana kundana kandi ntaguheza muri make nanjye wo musaza nje banyemera yego rwose ni nayo mpamvu Prince avuze ngo imiryango yose iratumiwe muri show dufite event nkuko yarabivuze mu kwa cumi kuri 26 twizere ko muzabona urakoze cyane inshuti za televiziyo izuba twari turi kumwe muri iki kiganiro umuryango uboneye reka nshimire buri muntu uwo ari we wese wagize uruhare wabahamagaye batanga inyunganizi yabo ari n'abatumirwa baje muri studio kugira ngo tubashe kuganira ku muryango uboneye aho twari dufite insanganyamatsiko igira iti uko wabana na bene wanyu ni byinshi twagiye tuvuga rero ariko ikintu cya mbere cyose kizingiyeho ni urukundo no guca bugufiya no kubahana mu buzima bwacu bwa buri munsi haba ari mu mibanire yacu n'ababyeyi na imiryango n'abavandimwe haba ari naho tugiye gushaka byanze bikunze nyoko bukwe umufata nka mama wawe so bukwe ukamufata nka so icyo rero nasoza mvuga nti nyaboneka buri muntu wari we wese wagize uruhare abahamagaye mugatanga ibitekerezo abanditse kuri WhatsApp mwese navuga nti mbifurije gutangira weekend nziza mvuga nti Imana yo mu ijuru ibahe umugisha nshimiye na bwana Moses amashusho meza na telefone amajwi ba nagiye mwumva meza nawe ndamushimiye kandi mwifuriza gutangira weekend nziza mvuga nti naho kuwa gatanu isuhuza na bwana mucyo buri muntu wese mwifurije weekend nziza ciao ciao.